Ngewe amakuru mfite, ikibazo cy'abanyesoko hano ni uko bavuga ko bafite ikibazo cy'abayobozi b'iri soko bajya bambura. Iyo utinze kwishyura gatoya, wagize ikibazo cyo kwishyura, bahita bakwambura igisima bakakigurisha abandi. Ngewe nkunda guhahira muri iri soko, mfite abavandimwe hano bacururizamo, twese ubuzima turabusangiye. Ari nayo mpamvu hari ikibazo cy'uko ngo bari kubabuza kugira ngo mutabaze abaturage, ariko nemera ko Itegeko Nshinga ry'u Rwanda riha uburenganzira Umunyarwanda kuvuga ikibazo cye yisanzuye. Turi mu gihugu arega kiyobowe n'amategeko. Ku bw'iyo mpamvu nta muntu ufite uburenganzira bwo kubangamira umuturage kuvuga ukuri kwe. Upfa kuba utagumura Abanyarwanda, upfa kuba udashyiramo amacakubiri no kwiyomora ku buyobozi, ibyo ntabwo byemewe. Ariko kuvuga uburyo ubayeho mu isoko n'imbogamizi ufite kugira ngo ubashe ababifitiye mu nshingano zabo babashe kugufasha, ndumva ibyo nta kibazo cyaba gihari. Ku bw'iyo mpamvu ayo niyo makuru rero mfite, yuko hari ikibazo cy'abantu bamburwa ibisima. Iyo wibeshye ntiwishyure gatoya, bahita bakikwambura bakagihereza abandi. Urakoze cyane. That's enough. Oya, that's enough, that's enough. Oya, fata. Bari kubigura, bari kugurisha, bakabijyana, bari kubyasa akabijyana, turabizi se. Bari kubigurisha abanyamahoteli. Kandi twarishyuye. None se ubwo aho bagiteruriye bakakijyana, iyo gishatse None wagikura hehe nyine? Wakibaza nde? Ikibazo ubuyobozi ese ko Bari guhita bagisatura. Mwese bagikura hehe kandi bagisatuye? Babatwara kuko bashaka. That's enough. Reka tuganire n'abandi. Mwebwe muri kwirirwa murahangana mu biki? Mwamuretse mukagenda. Ikibazo dufite, batwatse ibisima byacu, barabisenye, ntituzi iyo bibaga. N'imisoro zaratunaniye, baduha ibisima byacu tubicure. Barabitwara bakanabisenya, ntituzi iyo babijana. Icyifuzo cyacu ni uko kariyeri yakuza bakayitujanamo, nta bindi byifuzo dufite. Ubusanzwe mutanga amafaranga angana iki ku buryo mubona ari ay'umurenge? Dutanga 15,000 bya buri kwezi, ntabyo tubona, ntabyo bitu. Bararenganye hejuru kamere. Reba, niba nta makosa bafite. Iri soko tubayeho nabi kubera imisoro, baradukabirije. Dusobanure neza ibivunuzi. Byaje kugaragara ko Tubayeho nabi kubera imisoro. Namwe mubirebye, benshi baratashe. Nk'ibo mu ruhande rw'inyuma hose isima barabitwaye kubera imisoro. Imisoro yabaye myinshi. None se ibisima babitwaye bijya hehe? Babirundi yo hirya, ariko barabitanze. Kandi igisima twageze hano gihagaze ku 50,000. Twe twikoreshereje ibisima. None ubu bigeze kangahe? Oya, twebwe twagiye gukoresha ibisima, baduhaye imyanya, buri muntu arikoreshereza igisima cye gihagaze 50,000. Noneho wabura umusoro bagahita bagitwara, ukwezi kumwe gusa bagahita bagitwara. Hano kuva batugiriye impuhwe, niba ubuze ayo mafaranga bagutegereze, wapi, bagahita bagijana. Kumufata yakihisha. Ikindi kintu ndi kwibaza, hari isoko rishyashya ryubatse, ryo muryitezeho iki? Mufotore neza. Isoko rishasha twitezeho, twebwe dushaka ko batugabanyiriza imisoro muri iryo soko, twese tugende batugabanyirize imisoro. Duhaguruke tugende twese. Urebye no ku maso y'isoko risa neza ritandukanye n'aha ngaha, ariko se nkagira izindi, nk'umuntu washakaga guhaha bimutunguye ari hano muri gare, ubu uzaba ari Oya, ntabwo byagora, badusangayo. Badusangayo. Uriya mujama mfata. Isoko rya Kariyeri twarikoreragamo, amazina ni Uwihirwe Clementine, ni umwe mu bacuruzi ba hano mu isoko twacuruzaga na Kariyeri. Tuba hari Kariyeri ntabwo imisoro yatugoraga n'ibiki byose, ariko hano urabona imodoka nka gutya ishobora kuza zikaba zatugonga nk'aha turi, ariko nanone imisoro yaha nayo iraturenze, ni myinshi. Ariko byadufasha twisubiriye muri Kariyeri nibura, kubera ari muri leta bitandukanye n'aha ngaha, aho imisoro ni myinshi. Batujyane rwose, nta kibazo, batujyane twisubirire aho twahoze, ntacyo bidutwaye. Iriya ni isoko ryiza ryubatse kijyambere, tuzajyamo dukore nk'uko bisanzwe, twiteze imbere. Yego, bizagabanyuka. Nyine nitugeramo hariya, bitewe n'uko hano imisoro ari myinshi, twiteze ko tuzageramo hariya tugakora nta mpungenge, tugakora tukiteza imbere, tugatanga imisoro, kuko hano imisoro yaha iri hejuru cyane, ishobora nko kwikuba. Kera nyine ntabwo, ubu ntabwo namenya ngo ryubatse gute kuko sindageramo, ariko iyo urebeye n'inyuma ubona ari ryiza kurusha uko irya mbere ryari rimeze. Mbere n'imvura yaragwaga amazi akarengera mu bisima, abantu bakagenda bari kugira ute, bari kujabagira mu mazi, ariko bitewe n'uko ryubatse neza, nta mvura nta mazi azongera kugira ute kugeramo hariya. Ishusho ry'isoko rya mbere ryari risa n'irishaje, imvura igwa tukanyagirwa, amazi akagera mu bisima hagati, tukavogera n'abakiriye bakabura uko baza kuduhahira imvura yaguye, ariko ririya nabonye ari orijinali. Mva nibatugire vuba tugende, rimeze neza jaride. Mva ni Burayi tuzaba tumeze neza. Soko turyitezemo ko tuzageramo tugacuruza nk'uko twacuruzaga mbere, twarashagarishaga. Iri soko ryo kwa Dodo nta mugisha twabonyemo, ntawo, kubera n'imisoro miremire. Wenda nitugerire bazaca inkoni zamba, kubera leta ni umubyeyi, ntago azaduca hari imisoro nk'iyo Dodo aducaga. Tuzabona umugisha nyine, twicururizaga sano, ducuruzaga ibiki bwo kwicara baraduca amande, nicyo bashoboye. Ni hato none si niriya ni hatoya, aho nane nageramo ntunze uko hameze, nihashake habe hato, hari umugisha, ntacyo bidutwaye. None ngire nte ntacyo, tuzagemo twicururize neza. Imbogamizi duhura nazo ni iz'imisoro ikabije, kandi tutanacuruzaga, twe tuzi ko tuzashagarisha, nta n'abakiriya babagamo, kandi ari muri gare ni bake, n'abacuruza ni abari hano imbere, abiri inyuma bose bashizemo, si muri kubibona. Ingaruka zitugiraho ni uko nta bakiriye bahagije twabonye, nta bakiriye benshi barimo, mbese ntabwo ducuruza nk'uko twacuruzaga iriya, kandi ikindi harimo imisoro myinshi, tukabura icyo dutanga, rero ibisima bakabiterura. Ni igisubizo ni uko twaharonkeye, kandi dusubirayo tuzongera ducuruze, turabizi ni imisoro kandi ni mike, turabizi bazatugabanyiriza. Oya, iriya hirya twaracuruzaga kandi twese twabaga hamwe, ahubwo imbogamizi dufite ni uko bari kuvuga ngo hari bamwe bazasigara hano abandi bakagenda. Nibabivuga gutyo twese tuzaguma, ko ntabwo waje iriya ngo undi asigare aha ngo bishoboke. Isoko nirihurijwe hamwe, umukiriya yaza akadushakira ahantu hamwe, nibwo ducuruza. Naho bamwe bagiriye abandi bagasigara aha, twese ntabwo twagenda. Ngo hazagenda abashaka, kandi abacuruzi dukwiye kuba hamwe, niho ubona ko ibintu biri gutembera neza.